rimwe kabiri gatatu Eric Mucho yes komeza bakire ibyo wacu bakunzi bacu bakunze dukunda cyane urubuga rwacu kuri Ganza Shekina twongere tubasuhuze aho muri hose abari mu Rwanda tubasuhuze kandi twishimira uburyo mukurikira ibiganiro byacu uburyo mukomeje gukora subscribe like ndetse na share ibiganiro tubagezaho kirango twaje tubabwira kuri urubuga tuzatugenda tubagezaho ibiganiro cyane cyane byerekeranye n'ubuzima bwa hani wacu mu Rwanda uko bimeze muri rusange umunsi ku munsi tunanasaba abari hirya no hino mu gihugu kujya muduha amakuru uko iwanyu bwije nuko bukeye kirango tubashe gufatanya muri rugamba twiyemeje wo guharanira demokarasi wacu no guharanira impinduka nyayo mu Rwanda hano rero ni urubuga twavuga rw'ibiganiro bitoya cyane cyane ku tubazo tugiye tuza ariko ntabwo mu Rwanda hari utubazo ahubwo hari utubazo n'ibibazo n'utubazo ku zindi mbuga tukazaya tugenda dukoraho ubusesenguzi n'icyerekezo cyane cyane bwimbitse kandi burebure bunanashingira hani ushobora no kurenga ndetse bukanareba na politiki mpuzamahanga mu Rwanda ariko binyuranye n'uru rubuga cyane cyane tuzatwerekanaho akenshi iby'iwacu turaje rero reka twiganirire cyane iyo turi buganire aho uyu munsi niho ni ibintu bimaze iminsi biba mu Rwanda ibintu byo gushimuta abantu ibintu byo guhohotera abantu ku buryo bugaragara n'ibindi bintu by'abantu usigaye usanga byo gushungera abantu bakicara bakareba umuntu arakubiswe mpaka apfuye mwicaye mureba mukanura amaso cyangwa se umuntu agahita gutya kareba mugenzi we bari kumuhohotera akigindira cyangwa se agahagarara n'igare n'ipikipiki n'icyo kareba nta no gutabara pe harani byigeze ibintu biyeze kuba rimwe ndatambutse ndi kumwe n'umuntu ahagaze hari nani n'abantu benshi gihe narabibonye mbona bari kurwana pe bararwana bara abadamu banamburana ubusa icyo gihe ikintu nabonye cyakora abantu aho kugira bagire aho ngo barogezaga ubwo narasimbutse mfata umudamu umwe ndakurura ndi kugira ngo mbashe kugira gute kubatandukanya bagumya kurwana abantu bati bagukubita ikibuye kuko bari bafite imbaraga bamwe wari mubona yanasinze ariko yanuniriye nagize amahirwe ntomboye hari umugabo wahise mu modoka abarasimbutse nawe araje arafashe turafatikanya tumwamura uwo muntu dushyira hariya ntibyashyize ari ubwo bakomeje gukurikirana mpaka bagize benze kwicana kubw'amahirwe ubwo haje kuza imodoka z'abantu cyakora haje kuza imodoka aho ngaho mbona haje n'abantu nibashinzwe umutekano b'abadaso n'iki baragenda bafata umwe bamwambika amapingo n'undi intambara birahoshije ariko icyo gihe ibintu byari byakaza aho ngaho icyo nashaka kugarukiraho rero ni irishungera ry'abanyarwanda ubona batagifite umutima wo gutabarana n'umutima w'urukundo ahubwo abantu bakarwana kugeza ubwo bashobora no kwicana abantu bari kureba ngiye negereye umuntu nkaho ngaho sinumwe ni nabangaye narababajije ariko kubera iki abantu ki barwana bakagera hariya muhagarara hano ahubwo mushungera ntimubaje no kwegera ahubwo muke ngo mwumota atikarika ata ahubwo buriya tuba turi no kureba turangaguzwa ku buryo turamutse tubonye hari imodoka ishinzwe umutekano mwizi modoka zishinzwe umutekano dushobora guhita twiyirukira tugakizwa n'amaguru ntese kubera iki kubera ko bashobora kuza bagahita bakutwara nawe ese bakakutwara utari kurwana ntibagutwara barakujyana niyo mpamvu usanga abantu batajya bivanga muri biriya bintu by'abantu bari kurwana ubirebera kure wabona hari abaje ukirukira ukavaho ngaho kugira ngo bitakugira ingaruka mpaye nka data ibi bintu rero niba biba koko tunagaruka cyane ku bantu bashinzwe umutekano cyangwa se bakora ibyo ngibyo niba ho kumubona abantu bashobora kuba bari gutabarana mukaba mwabafata ntabwo ibyo ngibyo ari byo
ahubwo mukire mukomeze muba ubundi nzi kwitegeka uburyo kurebera abantu bari gukora ibyaha cyangwa se bari kugira nzi ni ndumva rishobora guhana ndumva riharira rishobora guhana umuntu warebereye abantu bari gukora ibyaha kugeza ubwo bashobora no kwicana umuntu akaza akarwanira imbere ya butike yawe uziko buryo ahamutsinze nawe byanze ikunziye nkete ushobora kuyizamo cyo tureka ibintu byo kurebera rero hano mu Rwanda imutima w'urukundo najyaga mbona muri gereza abantu bajyaga bajya kurwana ariko nta muntu ashobora gupfa kugeza aho undi ngumi yajya kwigeza aho undi abandi buriya barabana bagira solidarite rero abanyururu cyane uretse wenda bagerageza kurwana naho keretse aho ari bo bakwikubita barabashinzwe umutekano ariko ku muturage wundusha usanzwe ushobora kuba yakubitundi tubita abaturage bangu iyo barimo baba batuye nyine babise ngo ni abaturage ngo b'umurenge wa Kana niyo mpamvu gereza abayita umurenge bayita abaturage babo aho ngaho baratabarana cyane naho rero hanze icyo kintu ntabwo kibaho hari noza nigeze kubona amafoto yasirikiriye y'umuntu bavuze niba ari umurundi nari iki bakubise baramukubita barindi yo bavuga ko yavuye mu mwuka kandi wabonaga hirya hari umuntu uhagaze gutya ari kureba n'ahantu mu kabari gukubita umuntu kurinda ava mu mwuka hari aho nabonaga umunyegara ahita mu mota gutya ukabona ibyo byose iyo muvoma yabo bantu hari ukuntu bari kureba ibyo bintu biri kuba ngaho mumbwire koko ikintu cyo kudatabara nta no kubera iki imodoka iraza igaparika gutya burya abantu bashimutwa ntabwo bashimutwa gutya ngo bigire gutya iraza igaparika gutya mwarabibonye mu majyaruguru ntawe uzi niba uriya muntu yaraje kuboneka igaparika abasore bakavamo bagutwara ku ngufu bakakwirukankana bakakujyana bakakubita mu modoka abantu bari kureba nk'amasanane barimo barikanuye amaso bareba kuko kabone nubwo uyu muntu yaza yambaye iniforume umuntu bakabona bufatiye aho ngaho kubera ikizo umuntu atakwihinduranya ngo yiyambike iniforume y'ushinzwe umutekano atari we ari naho ushobora kuhita wibaza ibyo bintu kubera iki leta yo itadekarara ngo ivuge ibyo bintu ati dufite ikibazo cy'umutekano muke mu gihugu banyarwanda banyarwandakazi mugerageza ikintu cyitwa kwirwanaho uwo muzabona akora ibi n'ibi muzatabaze cyangwa se mu mutabare kubera icyo kintu itigeze ibikora aho nticyaba kijya gusa neza na cya kindi twagiye tuvuga tubashinja cyane yuko bashobora kuba aribo bari implique muri iki kintu cyangwa se nabo bajye baza kubikora kuko hari igihe tubura umuntu ugasanga umuntu yarabuze ashize imyaka n'imyaniko wa rimwe na rimwe ukazumva ngo ari ahangaha afungiye aha n'aha batarigeze babimenyesha umuryango umuntu aba afite adresse afite aho atuye afite umuryango akomokamo kubera icyo atubahirizwa procedure y'amategeko yo gutumirwa ahubwo akaba kubikira umuntu ibi bintu byo gukora gutyo ubutegetsi bukaba bwakora butyo buramutse n'ubundi bwinjiriwe n'ibundi buryo cyangwa se n'ubwo bujura abantu n'ubundi bazahora babibonera muri bwa butegetsi buvuga buti n'ubundi none banayipe banagira ubwoba bwo gutabara bati dore n'ubundi na leta igutwara kuriya iyo bagutwaye kuriya baravuga ati uriya ni leta imutwaye shatse kuvuga ko nawe wigize leta ushobora gukora ibyo ngibyo ariko mu gihe cyose leta itaravuga iti baturage hariho ikibazo nk'iki ngiki hari ahantu nabonye nanone hari ikabuga ngo ni ikabuga masaka ariko sinzi ikintu cyahateye masaka ashobora kuba ari ikibazo gikomeye cyane masaka bavuga ngo ngira ngo bushize nigeze kubivugaho abantu baranyataka cyane ngo ntango ngo ninde ngo mwafande ngo ushobora guterwa mu rugo rwe ngo ibyo ngibyo ngo ni imikino utamenya ariko twari twabikurikiye ngena nabikurikiye kuri BTN nza kubikurikira kuri TV1 bavuga uburyo bagiyeyo bagatemagura abakozi cyakora n'abakuntu ku ruhande rw'abakozi ntago twigeze twumva batemagura ba nyiri urugo n'abakozi ibyo rero ntiwari kumenya ngo bimeze gutyo nyuma tuza kumva kuri BTN kuri TV1 yagiyeyo hari abatoye bavuga ngo ni ibisambo ngo hari ibisambo ngo barashari ababikeka kuko ari ibyo bishobora kuba byabikoze uretse ko no kuba ukeka umuntu ugahita umurasana nanjye ntajya mbyemera ubwo bakamufashe nibura akaguha n'andi makuru yandi aho kugira ngo umurase mbere uzi kuba wamurashe nk'aho kugira ngo udatanga amakuru
kuburyo umuntu kumurasa ntago noneze wabwirwa ikibazo cyake mu guteka hari n'igihe ushobora kumurasa bamuketse ko atari nawe ibyo nabyo bikwiriye kurangira noneho hari ikindi nabonye iyo ngiyo niba ngo ari umuntu ngo ari umuvunjayi niba ari nde nigeze kubisoma ahangaha nda tuzabigarukaho neza turebe ngo ari umuvunjayi avunja mu mujyi wa Kigali haraho nabibonye bavuga yuko uwo muntu yara yishwe ngo akicirwa iyo ngiyo za Masaka nundi ngo waje kwicirwa hano Nyarugenge muri Nyarugenge ne ngo yari umushoferi gutyo harijya mu Nyakabanda ngo nowe ne warwo mu Nyakabanda utamunyakabanda nawe yaje kwicirwa mu rugo rwo ngo gutyo ari abantu babiri urumva rero kandi ngo abo bantu nyuma baza kwerekana ko bakoze ibyo ngibyo ngo baje gufata ikintu niba hariho ubwicanyi bumeze butyo hirya no hino mu gihugu kandi twagiye tubivuga kera guhera kera bati tuti opposition irageraniwe aba no muri opposition benshi bagiye baburirwa irengero arasanga Mabre kuyikubitira tugishinga PS imbere kuri ya buri irengero Dominico shyira imbere ya buri irengero bangire nte James baburirwa irengero bandi benshi cyane benshi benshi baburirwa irengero tutabara kandi bakajya baburirwa irengero kumva ngo arafunze bamatuje uko baje kubura akaza kuboneka nyuma bikaza kugenda kuriya none ubu yaragiye burundu ibyo ni ibintu bizwi hari n'undi muhanzi uri ya Re Patrick nawe Pacifique Prito nawe umaze iminsi yaraburirwa irengero nawe barivuze n'umuhanzi n'umunyamakuru nawe yaragiye agenda nka zene mutamu ikintu kirya abantu mu Rwanda ni igiki ku buryo umuntu agenda akaburirwa irengero neza neza ukaberwa na niba ari yaranapfuye ukaberwa na murambo watawe iki kintu tukita iki mu gihe cyose leta itaricara ngo ivuge iti ikibazo kiri mu Rwanda ni iki ngiki banyarwanda banyarwanda kazi mugerageze kujya mwirwanaho mwitabara munatabara ne kubera ko twugarijwe dufite ikibazo gikomeye mu gihugu cyacu ibyo ngibyo rero niba bitaravugwa nta kizatuma abantu badakiye kutabivuga baravuga bati mwirindira umutekano nanone ngarutse ku rundi ruhande itegeko twararihawe yuko buri muntu ari ijisho rya mugenzi we mwo gutinya rero leta iyo mwita leta cyangwa abayobozi ko mureka abanyarwanda nk'abanyarwanda gutabarana umuntu naza aje kukugirira nabi cyangwa wanagirira umuntu ngo nokutamuzi amugira nabi wigire nyoni nyinshi ucike njya mu rugamba ari urugamba nubona abantu bari kurwana ya mutabare nubona abantu bari gushimuta umuntu njya mubabaza bari bo niba gukanga abandi nabo baze babegere bati muri bande si byose kugeza igihe baberekeye ibyangombwa byerekana ko ari bo nabyo ibyo byangombwa mujye mu mibare musipoze ko atari byo ari ibihimbano muhamagara nimero za polisi ziba ziraho zose ndetse ivuga iti koko umuntu turabizi wenda nayihagere nibura umuntu agende mu buryo buzwi kandi bwemewe n'amategeko naho ibindi byose two kurebera abantu benshi bafungiye kurebera ngo mwakoze iki muri cyagiye runaka ngo mwakoze iki hari umugabo njya ngarukaho bita Karimere Raste afungiye muri umwe muri gereza yo mu Rwanda n'uwiriya mu ntara y'uburengerazuba akatiye imyaka murumva ari 30 uko nabyumvise niba yaragiye muri gacaca we yaravuze ati yarabwiye umuryango umwe ati dore umuntu wanyu baramwishe dore ashyinguye hariya yangwa yarageze muri gacaca bakamubaza ngo icyo yakoze kugira ngo uwo muntu bigende bite ariko niko numvise urwo rubanza ngo urwo rubanza rwe rwagenze imyaka 30 barayimukubita ziko imyaka 30 n'abantu bari abakonse cyangwa se n'abantu bari iki na arushite abenshi tigeze yibakatira kandi ubona bari banakome ariko ugasaba umuturage rucari wasa mutarazi no gusoma no kwandika hagati iyo myaka 30 kubera iki kubera ko bavuga ko ntacyo yakoze kandi kuri we avuga ati ntacyo nari gukora ntacyo nari gushobora icyakoze nerekanyaho
umubiri uriwe uri kugira ngo abashe gushyingurwa mu cyubahiro. Nibyo rero tugaruka nanone noneho ibyo wihagarariyeho na abantu bangahe, babiri batatu bangahe, murahagaze murareba muri isoko, ntugutaburu waburu umwe wakagombye kugira gute, wakagombye guhuruza, wagombye guhuruza uti dore uriya muntu baramwishe, kandi ntabwo tuzi abantu bari kubikora ibyo ngibyo. Bishobora gutuma ibyo bintu bigabanuka, nubwo bwicanyi bwose ubujura n'ibindi bikagabanuka. Muraterwa mu rugo, abantu bagakomera, ntazagira bagatabaza, ntazagira utabara. Ibyo bintu bikwiriye kurangira, ibintu bikamera neza kandi bikagenda neza. Banyarwanda, Banyarwanda kazi yo njababwira ntiturugarijwe, ariko two guterwa ngo natwe twitere. Icyo dusabwa nk'Abanyarwanda ni urukundo. Kababaje kugeza umuntu akubitwa abantu barebera mpaka apfuye. Aho duhora dutaka tuti ibikorwa by'urugomo biri kuba. Ni ukuvuga ngo kugira ngo ibikorwa byose birangire by'urugomo, ni uko amategeko agomba kubahirizwa, kandi abagombye kuyubahiriza bakaba aribo bagira uruhare runini rwo kuyubahiriza ntibayasenye. Aho niho nkita ngarukira ku bintu byo bifatwa n'ifungwa, kubikira umuntu ngo ugiye umutegiye mu nzira uramufashe. Ni umugabo wubatse, afite urugo, afite umugore n'abana, afite ukagari abarizwamo, isibo umurenge abarizwamo, konvokasiyo kwiteganywa n'amategeko birahari. Kubera icyo utamutumyeho, ushobora wenda kwivuga uti nkeka ko muhamagaje yanje wamucunze se, nkuko uko wagenje icyo cyaha cyo wagitekereje ukamucungisha ijisho ukareba ko arahagucikira. Ibyo ngibyo ari byo Abanyarwanda tubura, twagombye kandi gukora kugira ngo bigendere mu mucyo no mu muntu nyabwo. Abanyarwanda rero, Abanyarwandakazi bakunzi bacu tukunda cyane, dukwiriye gushaka ukuntu ibibazo byakemuka kandi bigakemuka neza, bikemuwe natwe, aho kugira ngo ibibazo bikomeze bibe ibibazo kurusha uko ibibazo byaba ibisubizo. Ngira ngo rero ikiganiro twari twateganyije tugomba kuganiraho n'icyo ngicyo, cyane cyane kugutabarana n'itu tubazo tugiye turimo tw'Abanyarwanda bikururwa kandi bitanashyirwamo imbaraga n'ubutegetsi ngo bubwire Abanyarwanda yego amategeko uko ariho ko abantu bagomba gutabarana. Wenda ejo bundi bikomeye wasanga bavuga bati itegeko uvuze ko riroho ko nta munyarwanda ugomba kurebera hari ikibi gikorwa, ko twababwiye kuba ijisho rya bagenzi banyu, reka niba ubutegetsi butongeye kubibakangura ngo bibabwire. Wenda ruzitwaza ati amategeko arahari yuko mugomba, nta ugomba guhohotera undi igihe ubibona ugomba kutabara. Reka tube abo gutabara naho kugira ngo wicare gutya, bya bindi biza tubireba tugaceceka, kandi wowe byakugeraho wawunagaceceka mpaka bibarangije. Tubihoreho tugira wa mutima w'urukundo wo gutabarana no kubana neza mu mahoro mu gihe cyacu cy'ubuzima bwacu bwose tukiriho, kandi tunanasenga yuko twasaba Imana hakabaho impinduka muri iki gihugu cyacu, impinduka nziza, impinduka Abanyarwanda kandi ibereye Umunyarwanda uwo ari wese. Imana ibarinde rero kandi ikomeze ibane namwe. Nongere mbibutse bakunze b'urubuga ukuri Ganza Shekina, turi mu bihe bisoza umwaka, dusaba Imana kugira ngo umwaka urangire neza n'undi tuzawutangire neza tunawusoze neza. Kandi nongere mbasabe abafite uko mwishoboye n'abatishoboye, kandi mufite uko mubayeho, mwibuka abantu bafunze mwize impera z'umwaka, wabagenera agasukari, irindazi, dore ko aritwo tubatunze n'akagati, mubafashe kugira ngo nabo barangize umwaka bishimye mu myaka myinshi bamaze mu magereza, hari n'abamaze mike, ariko mubasure, mubafashe, mubagereho, nabo bagire icyo bakwimarira. Wenda asanga hari urwaye agasukari karengera, ari uzakurengera nawe mu bihe bikomeye, cyane cyane ko ibihe burya duhora twinjiramo umunsi ku munsi ntabwo ari ibihe byorohera buri muntu ari we wese. Ushobora kumufasha none nawe akazagufasha mu bindi bihe bitewe n'uko wamurengeye. Kandi burya Imana ihuza abantu, hari igihe ashobora kuvuga uti simuzi kubera ko nta n'ubona nagirayo, ariko ugaca ku wundi ukamufasha, bityo bikazagirira akamaro nde wa muntu, nawe bikazakugirira akamaro, Imana ikazabahuza muri kuganira ati ngiye nakoraga ibi n'ibi, ejo ugahura na manka
akaba ari wasigara akwirukankaho mu bibazo. Nuko rero ndabwira nti turabakunda kandi turabazirikana, mukomeza muzirikana urubuga rwacu, mukora subscribe, like ndetse na share. Mbifuriza kandi kurangiza uyu mwaka neza, musenga Imana ibarinde ikibi cyose kugira ngo tuzanatangire n'undi twishimye. Ariko tunasaba Imana cyane cyane ku Rwanda rwiza, rufite amahoro, rufite umutekano, buri munyarwanda wese yiyumvamo, agenda agataha, agenda nta kango nonwa, acuruza kunguka, asohoka akinjira. Rwanda ruzira ikibazo cy'ubuhunzi, ubukene n'ubugizi bwa nabo bwa aribwo bwose n'ubushomeri bwose. Uwiteka barinde rero. Ni Mwizerwa Silva, muganira kandi mukomeje kuganira, muzanaganira no mu bihe biza. Perezida wa PS mbere akuri Kigali mu Rwanda, ikiganiro nakagaruka tuzongera.